navuga ko ko badusezerwe wabivuze baduse ko badutsinze batutsinze ibitego bibiri turabyakire kuko yari match y'iminota 90 ateye bashe kubona ibitego byabo bibiri ndabyakire ko impamvu navuga ko byakire nuko ntacyo wahindura mu byabaye byose ariko hari umukino mwiza ku mpande zombi ni umukino wabona ko ari ape ari AS Kigali buri ekipe ishobora gutsinda indi badutsinze igitego mu gice cya mbere ariko wabona ko twagiye dushakisha ukuntu twareba ukuntu twagombora igitego ariko uko iminota yagendaga shira twabonye ko bidashobotse apele yabonye ayo mahirwe ibitego bibiri yazize umusaruro baradutsinze turabyemeye ubundi hari ibintu umuntu agomba kwitondera ntabwo ushobora gutuka umuntu ndavuga ntabwo ushobora gutuka umuntu buriya ya sportif ni uko wamututse wamufashe ku mashati kuko umupira ntabwo ukinwa n'ibiragi ukina n'abantu bavuga ushobora kuko n'umusifuzi ni umuntu nkatwe aho wumva ko utishimiye peut-être ko ari jyewe cyangwa we aba yibeshye uragenda ukamuganiza nk'umuntu nk'uko turi abasiporutifu twese buriya narangiye kumubaza impamvu yafashe decision nk'iriya ubundi we kuko turi abasiporutifu ni byiza ko yansubiza akambwira nanjye niba ntasobanukiwe cyangwa ntabyo nzi nkabimenya nanjye niyo mpamvu narangiye kumubaza kuko yafashe iriya decision ariko ni kuriya nibaza ko ntabwo ari antisportif ni umupira w'amaguru tugomba kuvuga dufite uburenganzira bwo kuvuga ariko udatukanye udafashe n'umuntu ku mashati gusa iyo ubonye chance yatunwa nk'iyi itagusaba pressure nyinshi itagusaba resita cyangwa se amanota y'ako kanya ngira ngo niwo mwanya mwiza ubonye kugira ngo n'abandi bakinnyi batajya babona amahirwe yo gukina babone chance rero ubushobozi bwabo ngira ngo rero ni ibyo twakoze ariko twagerageje kuvanga ngira ngo ntabwo yari ekipe nshyashya ijana ku ijana twagerageje gushyiramo abo tubona hari intege nkeya ariko nanone ngira ngo abakinnyi benshi bibanzemo n'abakinnyi barimo bamaze igihe badakina muri APR ariko mu by'ukuri bafite inyota kandi bafite ubushobozi ariko batarabona ayo mahirwe yo gukina ngira ngo rero ni amahirwe ko kuba dufite itunwa nk'iyi kugira ngo nabo mu by'ukuri bagaragaze ubushobozi bwabo ngira ngo twabaye efikasi imbere y'izamu nicyo kintu twayirushije kubera ko kazi yo twabonye nubwo wenda zarengaga ariko izabashije kujyamo n'ebyiri ngira ngo nibyo twavuga twarushije AS Kigali naho ubundi amashi itangira AS Kigali no kurinda amashi irangiye ubona ko AS Kigali yari ikipe iri bien organize neza inyuma no hagati ndetse n'imbere bakina imipira migufi hanyuma bagashaka imipira miremire ngira ngo mu by'ukuri yari match nziza ariko birumvikana ko kuba tuyitsinze ntabwo navuga ko twarushije cyane ekipe ya AS Kigali ntabwo ko ari umukino mwiza ariko wabonye wa nyirawo washoboye kwitwaramo neza ntabwo byica ibintu byinshi ariko icyo nakubwiye ni uko iyo ibintu biri bipanze mbere y'igihe ngira ngo bifasha abantu kwitegura gupanga gahunda nyayo kubera ko fazarira tujya atangiye ekipe navuga ko ziri muri kurusi y'igikombe zose zatakaje urumva rero ko haba hakeneye byinshi cyane kugira ngo ukosore kugira ngo witegure match zikurikiyeho tunwa sinanga ko ari nziza ni nziza pe ariko nanone igihe zizira nicyo gihe mu by'ukuri bishobora kuba biteza ikibazo twe dufite amarushanwa ya championat dufite champions league urumva ko navuga ko dufite inzira ndende ariko nanone kuba tubonye amarushanwa nk'aya ntabwo umuntu yayagaya gusa ikibazo ni icya timing yayo ahubwo